Ntabwo njye nakijijwe ndi umutineja, nakijijwe ngize imyaka makumyabiri. Tineja mu ntaba yirenze, ndumva tineja birimo tine. Nakijijwe nyirenze, nyitambutse, njye yose narayitakaje, nayitakaje hanze ya Kristo. Ariko ndashimira Imana ko igihe yamfatiye nacyo kitari igihombo. Rwose hari byinshi yaramiriye, ndetse n'ibyo yasannye n'ibyo yagaruye, kandi harahanjyanye. Nizere ko namwe mubifashe mubikomeje, byanze bikunze, namwe azabajyana aho yabateguriye, kandi nta kwicuza kubirimo. Ezra, murumuna wanjye, ni umupapa ubu ngubu, we ndumva mumuzi cyane, we yakijijwe akiri umutineja mubisa, aribwo yinjiye muri teenagers, aribwo akijyamo, ndamureba nkamwifuza, namwe nabareba nkabifuza, kubera yuko ufite amahirwe akizwa iyi myaka yanyu, kuko ibintu byinshi byinshi umuntu aba introduced bibi akabijyamo akabijandamamo ni iki gihe ni ino myaka. So ndumva ari ubuntu kuba mwaragiriwe neza n'Imana ikabafata mukiri batoya. Ndishimye rero kubana namwe, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amazina yo mu nzu y'Imana ni Mutabazi Kalisa Joshua. Ubwo ndumva andiyo ni kilometrike, ntacyo byabafasha kuyamenya, ariko kugira ngo tuzagire umuntu uvuga aya ngayo kumva ari abantu babiri nayababwira ahari, ni Kalisa Jean et Paul Robert. Urumva abantu bavutse ababirigi bagifite ukuboko mu Rwanda, amazina nk'ayo ngayo abagihari. Ya, reka dutangire gahunda yacu uyu munsi. Ndumva na sharing a screen. Sorry gato. Turimo turareba screen? Yes, turayibona. Imana ishimwe. Reka dutangire dusangire ibyo Imana yashyize ku mutima. Bampaye title mu Cyongereza ariko nsanga sifite cyinshi cyo kuba nahita mbateguriramo teaching yose. Bambwiye ko tuvuga kuri topic ivuga ngo supernatural empowerment by the Holy Spirit. Kuba intercessors cyangwa se for intercessors. Wenda niba nagerageza kubishya mu Kinyarwanda ko ari imbaraga zidasanzwe, ndengakamere y'umwigishwa cyangwa se zifasha umunyamasengesho kwinginga cyangwa se kuba mu buzima bw'ubwinginzi. Ndumva ngenekereje ashobora kuba ariyo title ivuze, cyangwa se ariyo nsanganyamatsiko iyo theme ari cyo isobanura. Nazanye rero ibyo mureba hano imbere kugira ngo tubisangire. Ndeka nkosoreho gatoya. Sorry gato. Aha. Ibyo tugiye gusangira, tugiye kureba icyo gusenga ari cyo, biranga umwinginzi, nuko n'ubuzima cyangwa se uko umunyamasengeresho akwiriye, abakwiye gusenga bari bo, umutima bakwiriye kuba bafite cyangwa se ubuzima bakwiriye kuba bafite, ubundi tuze kureba aho ubwo bushobozi buva cyangwa se ubwo buryo bwo gusenga duhabwa n'umwuka wera, kandi dukwiriye kuba twizeye uwo dusenga cyangwa se uburyo ari butwigisha gusenga uko bikwiriye. Turarangiriza ku ruhare rwacu mu buzima bwo kwinginga cyangwa se bwo gusenga. Gusenga ni ikintu cyoroshye kugisobanura, ariko ni ukuganira n'Imana.
tubivuze mu magambo yakumvikanisha neza ibintu ni uko gusenga ikiganiro kiba ari guhererekanya ibitekerezo mu majwi mu magambo hamwe n'undi muntu akakubwira ukamubwira ukamwumva na wakakumva uko niko kuganira bitabaye ibyo ngibyo gusenga byaba ari ukuvuga ntabwo byaba ari ukuganira iyo rero harimo ubwira na wakakuvugisha biya nibwo byitwa ikiganiro iyo umuntu umwe avuze bakamwumva gusa aba yavuze ntago aba yaganiriye gusenga rero ni ukugana n'Imana bisobanura ko umuntu abwira Imana nakumva akanumva Imana mu bigomba kurenga umwinginzi cyangwa se umwinginzi akwiye kuba ari umuntu usenga akabwira Imana kandi nawe akagira gute akumva Imana icya kabiri ibiranga umwinginzi ibiranga umwinginzi n'ubuzima bwera kandi bushaka kwera kw'Imana kandi buhora bwiyeza cyangwa se harimo aho natatye bikagenda amagambo yishyiramo ariko nta kibazo mu gusoma muraza kubyumva neza ni umuntu uhora mu buzima bwera bushaka kwera kw'Imana kandi uhora yiyeza ni ikintu cya mbere kiranga umunyamasengesho kuko birivuga ko igitambo cy'umukiranutsi cyangwa amasengesho y'umunyabyaha ari kizira imbere y'Imana cyangwa se amasengesho y'umuntu wanduye ni kizira imbere y'Imana icya mbere ni uko abakijijwe turabera b'Imana kandi ngo ntitugire gutinyuka ni uko tuzi ko itwumva iyo tugize gute tuyisabye kandi Bibiliya ikatubwira yuko dukwiriye gutinyuka kwegera intebe y'ubuntu tudatinya kubw'igitambo cy'amaraso Yesu Kristo cyangwa se kubwo kuba twarejejwe turabera b'Imana dukwiriye rwose kwegera intebe y'ubuntu tudafite ubwoba nubwo naba nakosheje koshereje nababaje mba mbizi ko nyakiranye urukundo ashaka kunyumva no gusaba imbabazi kwanjye no kwihana kwanjye akumva icya kabiri umunyamasengesho akwiye kugira ijambo ry'Imana ryo yishingikirizaho mu gusenga turaza kubireba rekomandasiyo Yesu Kristo yabitanze umuntu w'umunyamasengesho cyangwa se w'umwinginzi akwiye kuba afite ijambo ry'Imana ashingiyeho ntasenge akurikije amarangamutima agasenga ashingiye ku ijambo ry'Imana ayobowe n'ijambo ry'Imana agendereye ku ijambo ry'Imana cya gatatu ni ukugira ibanga umwinginzi wese akwiye kugira ibanga kwira umwinginzi wenda nacyo tugisobanure kuko bakoresheje tami ivuga intercessor wese agomba kuba agira ari discret agira ibanga ibyo yumvise agomba kwikorera akabisengera icya kane agomba kugira umutwaro aho kuvuga ku bintu cyangwa kuvuga byinshi ku bintu akagira akarusho karuta ibindi bikaba kubisengera kugira umutwaro w'ikintu mu bintu maze kubona ni uko ikintu umuntu afitiye umutwaro agisengera kuruta uko akivugaho rero mu byatuma wumva ko umutwaro udafatika ku kintu cyakumvisha ko umutwaro ntawo uhari ni uko wasanga ukivugaho kurusha uko wagisengera rero mu biranga umunyamasengesho ni ukugira umutwaro yumva ibintu akabasangira nabo babihekana kandi akabyikorera cyangwa se akabisengera icyo ni kimwe ni bimwe mu biranga umunyamasengesho ubuzima bwera ushaka kwera kandi uhora bwiyeza kugira ijambo mu masengesho yawe ukishingikiriza ijambo usenga kugira ibanga mu byifuzo bikugeraho cyangwa se mu byo wakira bikeneye ubufasha bw'amasengesho yaba ari imitwaro y'abantu yaba ari imitwaro y'itorero cyangwa se imitwaro y'igihugu ndetse no kugira umutwaro mu byo wahawe cyangwa se washyikiri nk'uko rero gusangije ibyo amaso yawe yabonye cyangwa se abandi bantu bakugejeje haleluya abakwiriye gusenga cyangwa se umuntu uri bode kuba umuntu wikorera imitwaro y'abandi tugiye gusoma Zaburi 24:3 kujya kuri 4 ndumva
nasanze dokita wacu ahari yadufasha nk'uko isanzwe iteka. All right. Zaburi 24, 3 kugeza kuri 4. Ijambo ry'Imana avuga ngo: Ninde uzazamuka umusozi w'Uwiteka? Ninde uzahagarara ahera he? N'ufite amaboko atanduye n'umutima uboneye, utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro, narahire ibinyoma. Amen. Mu byo twari twatangiyeho twavuze ko ubuzima bwera ushaka kwera kw'Imana kandi uyeza igihe cyose. Ubaho ubuzima bwera no kubaho ubuzima butiyanduza, utivanga n'ibibi n'ibyaha n'ibindi. Kubaho ushaka ubuzima bwo kwera ni ugushaka ikindi cyo gutunganya, biba bivuga ngo mushakashake kumenya ibyo Umwami ashima cyangwa se ibyo Imana yakwishimira kuri twebwe. Ukwiyeza buri munsi ni igihe cyose ukushyikiwe n'ikintu kidatunganye ukagitunganya ukagishyira ku murongo ku buryo imbere y'Imana no mu bantu nta cyasha ufite uretse icyo bakubeshyera. Ibyo rero ni byo Bibiliya iri kutubwira uyu munsi, nibwo buzima uwo muntu icyo ategerejweho ni ukuba ari mu buzima Imana yishimira. Ibyo bavuga ngo akwiriye ngo ninde uhagarara ku musozi w'Uwiteka, ninde wahagarara muri presence mu kubaho kw'Imana, ninde wahagarara ahera he, ninde bavuga uwo ari we. Imvugo njya kuvuga kuri ibi ngibi, Bibiliya ikore hari ijambo ikoresha rivuga ngo intwaro zacu zigira imbaraga iyo ziri imbere y'Imana. Wenda naryo reka nubwo ritanditsemo hano ndirebe dokta ari dusomere ko intwaro zacu zigira imbaraga iyo ziri imbere y'Imana. Yo turebera Abakorinto ba kabiri 10:4 umurongo wa kane kujya kwa gatandatu. Mbone manuke n'ibi byanditswe bindi nshaka gusoma. Ndashaka icyanditswe cya kompleta cyakuzuzanya n'iki cya Zaburi 24:3 kujya kuri 4. Yes. Abakorinto ba kabiri igice cya 4 umurongo wa 4 bitse kuri 6. Ijambo ry'Imana rivuga ngo aribo batizera abo Imana Abakorinto ba kabiri 10. pardon. Yes, Abakorinto ba kabiri 10:4 bitse kuri 6. Ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Ariko ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Yes. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata miri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo. Iyo twarekera aho, ariko hari nashakaga iyi point ivuga ngo imbere y'Imana zigira imbaraga. Ikintu gituma isengesho ry'umunyamasengesho rigira imbaraga, Bibiliya iravuga kandi ngo intwaro zacu si nk'iz'abantu, ntabwo turwana bafite inyama n'amaraso, kandi intwaro zacu ntabwo ari intwaro z'abantu. Noneho aha ngaha bakavuga ngo intwaro zacu zigira imbaraga ziri imbere y'Imana. Bibiliya rero yavuze kuri Zaburi 24:3 kujya kuri 4 avuga ngo ninde uzahagarara ku musozi w'Uwiteka, cyangwa se ninde uzaba imbere y'Imana, ninde uzaba uzahagarara ahera he, ninde uzazamuka ngo yegere Imana, ninde kandi uzegenda akaba akaguma cyangwa se akahaba akahabonera umwanya akemererwa kuhaba. Bibiliya itanga iba specific iravuga ngo n'ufite amaboko atanduye udafite ibintu by'imirimo akora mibi n'umutima uboneye, n'abantu badafite umutima ufite ibindi bintu biri inyuma, uburyarya, kwiyorobeka no kwishushanya, double faces cyangwa se double heart, umuntu udafite umutima imitima ibiri, ngo utigeze kwerekeza umutima we ku bitagira umumaro, umuntu utarashatse udafite intention mbi,
umuntu utagambiriye kwerekeza umutima we ku bidafite umumaro, umuntu udafite gahunda n'imigambi mibi, umuntu udashaka gukora ibintu bibi, udafite ikintu ashakisha agambire cyangwa se agendereye kibi, ngo ntarahire ibinyoma cyangwa se ntagende ngo ahamirize. Iyo bavuze ngo kurahira ibinyoma ni nko kuvuga ngo ni ikintu nemeje mpagazeho, ntuzagende mbese ngo wifatanye n'ikinyoma. Biravuga ngo ntacyo umuntu yakora ngo arwanye ukuri uretse kukurwanirira. Ibi birasobanura ngo ntuzigere na rimwe uba kuri side mbi cyangwa se side y'ikinyoma. Ntuzigere uba kuri side itari y'ukuri, ntuzigere uba kuri side idatunganye, ntuzigere uhagarara ku ruhande rutari rwo ku nyungu izo arizo zose, byaba ari wowe byafasha, byaba ari umuryango wawe byafasha, byaba ari umuntu wawe w'inshuti yawe byafasha. Uhagarare ku ruhande rw'ukuri, ntuzigere na rimwe ushyigikira ibinyoma kuva kuri wowe no kugera ku bandi bakuzengurutse. Abantu benshi bitiranya amasengesho no gusenga menshi, abantu benshi bitiranya amasengesho no kubasha gukora amasengesho atondekanye neza asobanutse, abantu benshi bitiranya amasengesho no kumara igihe kirekire umuntu arimo arasenga. Siko bimeze. Imana bitiranya amasengesho afite imbaraga no kumara igihe kirekire urimo gusenga, bitiranya amasengesho afite imbaraga no gusenga uvuga cyane kandi bantu utogota cyane cyane nka West African countries bafite iyo habit, bafite iyo myumvire yo kumva ko umuntu asenga atogota biri bugira imbaraga mu bwami bw'umwijima. Siko bimeze. Wenda amasengesho gutogota bigufasha kuba ubwonko bwawe bufata bugatuma focus ijya ku masengesho, uwo mumaro birawufite. Nkuko fasting igufasha kuba umutima wawe uba focused ku kintu uri gushaka ku Mana, ariko igikora niyo ni uwo mutima utunganye wera uterekeye ku bibi kandi udafite imirimo ugenderamo cyangwa se inzira zanduye. Bibiliya ikavuga rero ko uwo nguwo muntu ufite umutima utunganye, uwo muntu ufite umutima uboneye, uwo muntu uterekeje umutima we ku bidatunganye, uwo muntu utishimiye, utanezerewe, udashaka kuba muri ibyo bintu bidatunganye, uwo muntu udahagarara ku binyoma cyangwa se ku buzima bw'ikinyoma, uwo muntu utagenda ngo yiyemeze guhwana nacyo. Kurahira ubundi bimeze nko kwemera guhwana n'ikintu, utiyemeje guhwana n'ikinyoma, uwo muntu ntuzahagarara imbere y'Imana. Kandi twibuke ko Bibiliya itubwira ko intwaro zacu zagira imbaraga turi imbere y'Imana. Ntabwo intwaro zigira imbaraga kubera ko turi muri fasting, ahubwo fasting idufasha kuba turi abantu bafite umutima wagandutse waciye bugufi Imana, bigahesha intwaro zacu imbaraga. Urugero rutoya, kwiriza ubusa kwawe kuramutse kubaye uko kwereka abantu y'ukuri igitangaza ushoboye kwiriza ubusa, nta mumaro biba bigifite mu kugufasha kwegera Imana, ahubwo biba byabaye igikoresho cyo kugutandukanya n'Imana kuko birimo kwibona werekana ko uri umuntu ushoboye. Ariko kwiriza ubusa kose kuvuye mu mutima umenetse uciye bugufi ushaka kureba ukuntu wakubita hasi kamere ngo ubugingo bwawe butuze bwegere Imana, nk'uko Dawidi yavuze ngo nahanishije umutima wanjye kwiriza ubusa, icyo kintu iyo attitude, icyo kintu iyo disposure cyangwa se icyo kintu cyo kwitanga, kwitega, kwiha gifite imbaraga zituma wegera Imana, zituma utaba umuntu ubujijwe cyangwa se ubaye denied muri presence y'Imana, bigatuma intwaro zawe zigira imbaraga. Haleluya, haleluya. Amen, amen. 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 Ndashaka kubumva, turi kuri Zoom. Amen. Amen. Nagira ngo hatabara abasinziriye, nubwo ndashubije nka bane, sinzi umubare wabariho.
Niki gituma amasengesho yacu agira imbaraga cyangwa se intwaro dufite yo gukoresha ariyo masengesho? Niki gituma igira imbaraga? Umutima ugandutse, nta wundi wavuga ikindi. Igisobanuro cyoroshye ni ubuzima butunganye imbere y'Imana. Icyo ni cyo gisobanura kuba muri presence y'Imana, kandi kuba muri presence y'Imana nibyo bisobanuye ko amasengesho yacu akifite iki, afite imbaraga. Niryo tandukaniro ry'amasengesho. Twakoresha twese Igifaransa, twese twakoresha Icyongereza, twese twakoresha Igiswahili, bamwe bakoresha Igishinwa, abandi bakoresha, birashoboka ko twakoresha ururimi rumwe iyo turi mu Rwanda. Majorite bari gusenga mu Kinyarwanda, ariko itandukaniro ry'amasengesho yacu, kuyo tuvuga tuvuga Imana, kuyo tuvuga tuvuga Kristo, kuyo tuvuga tuvuga Umwuka Wera, ko mu masengesho yacu twiyadresa kuri ibyo, kuri izo mbaraga, kuri uwo musaraba. Ni iyihe tandukaniro? Imitima yacu, uko tubereye Imana, aho twerekeje imitima yacu, aho twerekeje ibitekerezo byacu, imirimo yacu, ibyo nibyo bitanga imbaraga z'amasengesho dusenga. Niryo tandukaniro ry'amasengesho dusenga. Niyo mpamvu Imana yagize iba specific iravuga ngo kanaka kanaka kanaka, isobanura abantu basenga ikaba igatabara, cyangwa se abantu bashobora gusenga nabwo nubwo ari we yari kwishingikiza itabara, itari bugire gute, itari butabara, itari butabara. Bibiliya avuga gutya ngo izarokora, nuriho urubanza ngo tugiye mu mwanya w'umuntu w'amasengesho ngo kubw'ibiganza byawe byera. Mbese kugutungana kwanjye, gutungana kwawe bizatuma Imana itabara n'umuntu wasengeye. Dufite ingero muri Bibiliya. Mose, umuntu weraga w'Imana, yaratakambye aravuga ngo Imana ye kwica ubwoko bwa Isiraheli, kandi yari yagambiriye ko iri buburimbure ikamurema mu bwoko, Imana iramwumva. Urwa kabiri, ninde wampa indi example? Undi muntu wama example y'umuntu wera w'Imana utunganye wa watakiye Imana hakagira abantu barokoka? Abraham. Abraham. Ego. Yego. Bibiliya igiye ifite abantu bagiye imbere y'Imana baratakamba, Imana itabara ubwoko. Bagiye imbere y'Imana barayisaba, barayinginga, Imana ibabarira ubwoko. Amen. Amen. Isengesho ryacu rero rigira imbaraga riri imbere y'Imana, kugaragara imbere y'Imana. Bibiliya iravuga ngo hahirwa abafite inzira zijya Siyoni, imitima yabo ko bazaboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Iki kintu cyitwa presence ntabwo ari kuba mu rusengero. Presence ni njye nawe tuyikreatinga. Imana iri omnipresent. Ariko guhuza n'Imana, gusabana n'Imana, niyo mpamvu Bibiliya ivuga ko uzazamuka umusozi w'Imana kandi uzahagararayo, ivuga imigenzereze. Yohana 4 mu murongo wa 23. Yes, Yohana 4:23, ijambo ry'Imana rivuga ngo, ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Ngo igihe kirageze, igihe kiraje kandi kirasohoye, ubu twakigezemo. Ngo ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka, bakamusengera n'umukuri. Yesu yari arimo kubivuga, avuga ko hari ibindi bintu byinshi abantu bari bishingirizagaho mu gusenga, bumva Imana iri bubumve. Abisiraheli bumvaga Imana iri bubumve kuko isano kw'isezerano barimo. Umunsi umwe baragomeye Imana, abahungu ba Eli bacumura ku Uwiteka, Eli adahana ibyaha byabo, Abisiraheli batacyubaha Imana, batwara isano kw'isezerano, bumva n'ibyo bishingirijeho ko Imana ibumva, basanga nta kuri kukiri muri bo,
basanga nta buzima bw'Imana bukiri muri bo, basanga nta murongo w'Imana ukiri muri bo. Ya sanduku yabaga ikimenyetso kibahuza n'Imana, ya sanduku yabaga ikimenyetso ko Imana iri muri bo, isigara ari igikarikasi, isigara ari urubaho, ari zahabu, ari amabuye, ari ibiti n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Abafilisitiya barabatsinda, barabakubita, babanyaga isanduku. Abahungu ba Eli n'izindi ngabo barahagwa ku rugamba. Eli nawe yumvise inkuru ngo agwa arasunduka, agwa yubamye cyangwa se agwa macuri n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Sinibuka uko terime Bible ikoresha. Kubera yuko bari bafite ikintu cyo gutandukanya umutima n'Imana, bagashaka ibimenyetso kuba ari byo bafatanyizaho bahurizwaho n'Imana. Si cyo bibiri ivuga rero mu bishobora kuduzana n'Imana cyangwa se gutwomatanya n'Imana. Abandi Yesu Kristo yaje azi ngo babumva ko iyo basenze berekeye i Yerusalemu, basenze badressing amasengesho yabo batumbiriye i Yerusalemu, ari byo bibafatanya n'Imana. Kuko baravuze ngo uzasenga yerekeye kuri ino rusengero, uzarugana rusenga, uzamwumve. Imana ibyubaha kubera yuko abantu bari bayubahishije. Bigera igihe Yerusalemu nta kintu yari kiri kumarira abantu ba Isiraheli bagomeye Imana, ikaba yari abarekuye, bakaba bari mu buretwa cyangwa se ari koroni y'Abaroma. Ageze i Samariya asanga umusamariya azi yuko yasenze, asengeye ku musozi Yakobo yashakiye Imana, Imana imwumva. Yesu araza aravuga ati, ndashaka kubaha umucyo. Ibintu byarahindutse, kimwe n'uko hari abantu bamwe bazi ko yagiye ku kiliziya agasenga ari imbere y'igishushanyo cya Bikira Mariya cyangwa se imbere y'umusaraba, ari bwo Imana, Imana imwumva. Oya, kambaza uti kubera iki twajya mu nzu y'Imana? Ni uko ahantu hitirwa izina ry'Uwiteka nta kindi gikorwa kihakorerwa. Imana yubaha iyo expression, yubaha iyo mvugo, kuko urusengero ushobora kurukuramo ugashyiramo akabari. So, igituma hahagira agaciro ni uko heguriwe, harekewe Imana. Kandi cya kabiri ni uko wowe uje gusenga uba wumva ko bigufashije kuza ahantu hitiriwe Imana, nta kindi kintu kiri bukuvangire. Cya gatatu ni uko uba wumva umutima wawe wizera ko aho hantu hitiriwe iby'Imana gusa, nayo iharebesha ijisho ry'ahantu yitiriwe, ukaba wumva umutima wawe wizeye kuri buyibone. Ubyizeye ibyo ngibyo mu cyumba wabibona. Urusengero ikintu rutandukaneho n'ibindi bintu byose cy'ingenzi ni uko tugiramo amateraniro yera, kandi Imana yarayikomendinze. Yaravuze ko Bibiliya ivuga ngo ntitwirengagize guterana kwera. Ariko ibyo byose umuntu yakumva byamufasha kwegera Imana. Bimwe na bimwe byagizwe amahame, Imana ibicishamo akarongo. Niyo mpamvu abantu bamwe iyo maze kugira idini kuvuga ngo agiye ku musozi Kanyarira, agiye ku musozi Anaha, akumva ko ari bwo Imana iri bumusubize, Imana ibisimbuka kugira ngo imumenyeshe ko itagisengerwa mu misozi, ngo aribwo yumva uzumva yasubijwe imbere y'igishushanyo, imenye ko abasubijwe n'ubwami bw'umwijima. Ko birivuga yuko ni Imana ifuha ihora abana gukenerwa kwa base, ikajya kubuza kuzabona ubuvivi bw'abayanga. Yabanje kuvuga ngo ntukiremere ibishushanyo bibasha, ntukabikorere, ntukabyikubite imbere. Ibyo bishushanyo bivuga ngo ari bisa n'ishusho iri hejuru mu ijuru, cyaba ari igishushanyo gisa na Yesu, cyaba ari gisa na Data. Na Bikira Mariya babishyira ko yagiye mu ijuru, ntabwo yagiyeyo. Ko biri natubwira ko nta rindi zina dukirizwamo, nta rindi zina dukwiriye gusengeramo cyangwa se nta rindi zina dukwiriye kwambarizamo uretse izina rya Kristo. Yaba ari igishushanyo cy'abamarayika, yaba ari igishushanyo cy'abakuru, yaba ari igishushanyo cy'ibizima bine, ibyo batubwira biri mu ijuru ni muri kategori zose z'abamarayika. Nubwo cyaba igishushanyo cyacyo, nubwo cyaba igishushanyo kivuga ngo cyitirirwe Imana Data, cyaba gisa n'ibiri mu isi, ikintu cyose tujya gusenga tukaba aricyo tugira nk'ikimana, nk'ikiri buduhuze n'Imana, aricyo twumva ko Imana iri butwumviremo, icyo kintu ntacyo kiri bumare. Yesu naho herekezaga aravuga ngo birakwiriye ko abo bayisenga mu kuri, ndavuga ukuri k'umutima,
ndavuga ukuri ku ijambo ry'Imana, ndavuga ukuri kuri muri Bibiliya, mbese dusenge twishingikirije amagambo y'Imana mu mwuka. Ni ukuvuga ngo dusenge dushorewe n'Umwuka Wera, tubwirijwe n'Umwuka Wera, tuyobowe n'Umwuka Wera, kandi dusengeshe n'Umwuka nk'uko Bibiliya ivuga. Wenda turaza kubibona. Hakaba ijambo rikomeye cyane ngo kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Bibiliya ivuze gutya, iravuga ngo abadasenga batyo ntabwo Data ashaka ko bagira gute bamusenga. Haleluya. Amen. Mwumvise ko hari abantu Imana idashaka ko bayisenga. Yego. Abantu badasenga gute? Abo Imana idashaka n'abadasenga gute? Abadasenga mu kuri no mu mwuka. Abadasenga mu kuri no mu mwuka. God bless you. Umuntu wese wirengagiza kuyoborwa n'umwuka mu isengesho, ubwo ni ukuvuga ngo ni umuntu uyoborwa n'amarangamutima ye mu masengesho, ni umuntu uyoborwa n'ibintu areba mu masengesho, ibyo arebesha amaso akaba aribyo bimuyobora mu masengesho, atemerera umwuka wera kumuyobora, agatsimbarara akaguma ku marangamutima ye. Umuntu udasenga ibyerekeranye n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, uwo nguwo ntabwo Data yishimira ko agira gute amusenga. Hari igihe umuntu ajya gusenga Mwuka Wera akamubwira ko icyo kintu atagishaka, cyane cyane ku bantu bageze nko mu gihe cy'urushako. Reka tukoreshe urwo rugero. Umuhungu agakunda umukobwa akajya gusenga, ariko ari gusaba ubushake bwe bw'Imana, ari gusaba ko Imana isohoza ubushake bwe. Mwuka Wera amubwira ko icyo kintu kitari kiva ku Mana, we agahera ko akajya insista akabwira impamvu Imana impamvu igomba kumuha cya kindi. Ni ibintu benshi muri twebwe twaciyemo. Ugasenga wumva Imana udashaka kurekura ngo iguhereze, cyangwa se kuyobora uko ishaka kusenga, ugasenga ushaka ko Imana isohoza icyo wayisenze uyishakaho. Ibyo bintu bifunga ubusabane bwawe n'Imana, ibyo bintu bikuvana mu kubaho kw'Imana, ibyo bintu bica intege amasengesho yawe. Kwanga ko Umwuka Wera akuyobora mu buryo uri busengemo, ugasenga uko amarangamutima yawe akujyana cyangwa se agutwara. Abakristo benshi arajya imbere y'Imana akumva ikintu Imana iri kumubwira, yamara kucyumva akajya yinsistinga avuguruza icyo Imana ivuga. Yabyumvise, I mean we yamaze kubyumva, ahubwo ati ndi kumva Imana imbwira gukora ibi, ariko ndumva rwose ninyemerere impe inkorere ibi ngibi. Urugero dufite ni umugabo bita Balamu muri Bible. Yagiye kubaza niba ari bugiye gukora icyo bamusabye gukora, aricyo kuva mu bwoko bw'Imana, Imana iramubuza. Bwa kabiri bagarutse, Imana iramubuza. Bwa gatatu Imana iramubwira ngo genda, kuko yanze kuyumvira. Ageze imbere Imana, marayika ahagarara imbere y'indogobe, indogobe yanga kugenda, ikajya igenda yisunikira mu nguni y'urukuta rwasenyutse, maze arayikubita cyane. Indogobe igeze aho iravuga, iravuga ngo uranziza iki ko imbere yacu hari umuntu? Kandi ntabwo yabirebaga, we ntiyarebaga. Indogobe yari kumurusha amaso kuko yari afite umutima winangiye kukumva Imana. Aranga aragenda, arangije yajya kuvuma agatanga umugisha, yanga yajya kuvuma agatanga umugisha. Imana iramubuza, arabimenya ko Imana amubujije, arinsistinga kubera ko ibiguzi bari bamuhaye, ibyo bari bamwishyuye, inyungu yari abifitemo zifatika zari nyinshi bijyanye n'amarangamutima ye, nibyo umutima washakaga. Asenga atayobowe n'umwuka w'Imana, asenga atemerewe umwuka w'Imana ko mu buryo asenga isengesho rye. Twemerere Umwuka Wera ahindura amasengesho yacu igihe yiyemeje kuyahindura. Icya kabiri, dusenge twishingikirije ukuri kw'ijambo ry'Imana. Twe gusenga ibintu bihabanye n'ijambo ry'Imana, twe gusenga amasengesho ahabanye n'ijambo ry'Imana. Navuze ngo twe gusenga ijambo ry'Imana twemera gukoresha gusenga ibishushanyo, cyangwa kubikorera, cyangwa kubipfukamira. Tubyumve mu masengesho yacu, twe kugira ibintu tugira twishingikirizaho bindi byo mu gusenga. Twishingikirize, twe kugira mediateri wundi. Uko niko ijambo ry'Imana rivuga, Bikira Mariya ntabwo agomba kuzamo, ntabwo abatagatifu bagomba kuzamo. Ndi kuvuga hano babwira nk'abana b'abakristo, ariko ushobora kuba wumva ko n'undi usenga mu bundi buryo asenga,
ariko ntabwo gusenga kwacu kw'abantu gusengwa mu buryo bwose bubonetse dusenga mu murongo Imana aduhaye uko niko kuri ku ijambo ry'Imana en principe tubwire gusenga tubanje kwikiranura n'Imana gukiranuka naho twaba tutatunganije Bibiliya kuko ivuga yuko tugomba kuba hari ibitambo tugomba gutanga ibitambo hari ibyo twabanje gutunganya niba bihari Bibiliya itubwira gusenga tugasaba Imana twiyejeje ariko twanababariye natwe kugira ngo tubone imbabazi z'Imana ibi byose ni ikintu ni umurongo Bibiliya iduha wo gusengeramo Bibiliya itubuza gusenga cyane cyane twirije ubusa dusa naberekana yuko twakoze ikintu kidasanzwe bivuga ngo usenga kingi inzu idata wumva ibyo aherereye azamwumva ntabwo yari ikintu gisobanura yuko nta wasengera mu rusengero cyangwa se aho abandi bantu bari ni ukuvuga ngo senga mu buryo bushaka ubusabane bwite n'Imana kuruta uko wajya gusenga ushaka kubyereka abantu ni kimwe nuko birivuga ngo uko kw'iburyo gutanga ikintu uko ibumoso ni kumenye icyo kw'iburyo kwakoze ubwonko bubijana ni bumwe nta nubwo uko kugira amaso ibitekerezo byawe nibyo bizi yuko mu kibuganza harimo kiburyo harimo ikintu kijya gutangwa ariko nimo kuvuga ngo Imana ivuga ngo nahakwegereye ubishaka ku expressing cyangwa ku manifesta ko watanze is the same expression no gusenga birakwiriye ko usenga ari ikintu kiri personal cyawe n'Imana nta kindi kintu ushaka kwerekanamo nta kindi kintu ushaka kwemezamo nta kindi kintu ushaka ku provingamo birashaka ko usenga wishinkirije kandi uhagaze ku ijambo ry'Imana icyo Bibiliya yanga ugenda utandukana n'icyo Bibiliya yanga n'umwisengesho ryawe kandi n'ubuzima bwawe kugira ngo isengesho ryawe rifate kandi ugenda uwo ufata ushimikirira wishinkiriza icyo Bibiliya ishyigikira Bibiliya rero ikivuga gusenga mu mwuka no mu kuri kuko data ashaka ko bene abo ari bo bagira gute bamusenga haleluya Amen. Dukwiriye gusenga Imana tuyisenga mu kuri no mu mwuka. Abaroma 8:24 kugera kuri 26. Abaroma 8:24 kugera kuri 26. Ijambo ry'Imana ravuga ngo kuko twakijijwe dufite ibyiringiro ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo byabonetse nibiba bikiri ibyiringiro. Ninde se wakwiringira kuzabona icyo amaze kubona nawe yes nyamara twebwe ubwo twiringira ibyo tutabonye tubitegereza twihanganye amen uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu ntacyo twaba turekeye ahangaha Bibiliya iratubwira ngo turaza gusoma 26 nyuma tugeze hasi Bibiliya ivuga ko umunyamasengero cyangwa se dukwiriye kugira ibyiringiro imbere y'Imana ngo kuko ntabwo umuntu ashobora kwiringira icyo amaze kubona twiringira ibyo tutarabona muri bimwe umunyamasengesho bituma yitwa umunyamasengesho ni uko ari ibyo ajya gusaba no kwingingira Imana bitaraboneka bitaragaragara ni uko ari ikintu ajya guhamagarira Imana ashaka ko gikoreka kitarakoreka iyo cyakoretse turashima ntabwo biba bikiri ikintu twiringira cyangwa se dutegereje umunyamasengesho akwiriye kugira ikintu cyitwa kwizera nacyo reka mvuge ko kigenda cyuzuzwa gikomezwa gipfundikirwa n'ijambo ry'Imana of course n'imirimo agenda abona Imana isubiza David ajya kurwana na Goliyati yaraserutse bamubwira ukuntu ari umugabo umenyereye intambara bamubwira ukuntu ari umugabo w'igihangange nawe mu by'ukuri yari yamwiboneye maze avuga ikintu kimwe aravuga ngo hari Imana abonye yamfashije mu kuragira ntabwo anterana mu rugamba kuko yatumye nica idubu ituma nica intare ntabwo iri bundeke nubwo cya kigabo ari kinini nubwo ari ikigabo gifite imbaraga nubwo ari ikigabo kimenyereye kurwana yatumye ntanyuza intare nkayinyaga umwana w'intama nkayivutagura igapfa icyatumye ntanyuza idubu nkayikura umwana w'intama mu nzara nkayivutagura igapfa icyo ngicyo uwo nguwo wabiteye ni uri butume ndi bwice iyo ntare
uriya mugabo. Dawidi yarimo kureba igisubizo umugabo akivuga ngo hagire useruka abasekana n'Imana yabo. Warimo kureba igisubizo ndetse atangira gusaba ibihembo mbere y'uko arangiza akazi. Ntabwo agiye ngo amwica avuga ati noneho nimumpembe. Yavuze ngo nimumbwire ibihembo ibyo ari byo kongiye kumwica nze kubifata. Aravuga ngo uyu munsi umutwe we ubuzima bwe ndabugaburira ibisiga byo mu kirere, umubiri we ndabugaburira ibisiga byo mu kirere. Nta kindi kintu cyari kibiteye. Yari umuntu ufite icyizere mu Mana gishingiye ku kumenya ubwizerwa bw'Imana n'imbaraga zayo, nuko itavogerwa nuko idasuzugurwa, kandi bishingiye ku mirimo Imana yakoze ayirebesha amaso. Of course ibya mbere yakoze yabikoze Imana bimukoreye kuko afite ubusabane, yatinye idubu, ntiyatinye intare. Niko byamuremeye kwiza no kugira ibyiringiro bihamye ko aza atikura n'umufilisitiya utarakebwe urimo gutuka Imana n'ubwoko bw'Imana. Iyo bavuze Goliyati yari afite mikono itandatu niba nibuka neza, bakavuga icumu rye ryari rifite igiti cyenda kumera nk'igiti cy'ipoto. Yumva ukuntu cyareshyaga n'uburemere cyari gifite shekeli. Bakavuga ikoti yambaraga ryari rifite shekeli niba ari 60, ubwo ni nk'ibiro nka hafi nka 40 na cyangwa 50 n'ibindi. Sinzi gukora ekivalensi cyangwa se ku konvatinga ngo menye ibyo biro bingana gusa, ariko it was not below 40. Fata amabido abiri y'ijerekani bayakoremo ikote mu biro afite babikwambike. Muri mwe hari umuntu wagenda byambaye? Ninde muri mwe ukunda siporo unazikora? Hallelujah, teenagers. Amen. Hari umuntu wamanitse ko akora siporo? Yego, barahari. Ninde? Honore Nshimiyimana. Yes. Honore, ukora iyihe siporo? I do jogging. Okay. Yeah, most of the times push-ups. Okay. Push-ups is somehow to develop your muscles. Yeah. So have you ever tried to lift some kilos, some weight stuff, some? Yeah. Okay. Back in the years. Okay. How many kilograms? Aho nibukira iya nyuma nagerageje sinayikuye hasi yapimaga sinkante. Okay. So urumva we yagendaga none reka just tugereranye. Baguhaye 15 kilograms inyuma n'imbere bakazishyiraho imigozi bakazigutendekaho. Urumva wazigendana nka meta zinga? One centimeter in. One step. Okay. One step. So I was just trying to make you understand. Uyu mugabo yari afite ibiro hafi, reka tugabanye cyane, 40 kilograms, agendana like yambaye ishati, yirukankana, asimbukana, arwanana, kuko mu rugamba icyo gihe ntabwo bagiraga brende n'imodoka, bagendaga n'amaguru. Tu ushyireho icumu yari yikoreye ringana n'ipoto n'ibindi. Can you imagine uwo mugabo ukuntu yanganaga? He was a monster. Ntabwo yari normal. Maze abandi ngo yaravuze, abayisiraeli bakajya mu myobo kuvuga gusa, abayisiraeli bakisha mu myobo. Haleluya. Ariko umugabo witwa Dawidi yari azi Imana ye, yari afite ibyiringiro mu mwami, yari afite ibyiringiro mu Mana ya Isiraheli. Arababwira ngo uyu mugabo uyu nguyu mureba ndamukubita. Dadi ni uko ndakuvuga ngo yaramurebaga ubwo abandi bamubonamo
ikigabo kinini cyane giteye ubwoba wakabona akakibonamo amahirwe yo kuba atari mu gihusha. Urabona iyo baguhaye target uko bagira akantu gatoya nibwo niko probability chances zo za target zigabanuka. Am I right? Yes. Yeah. Yo dushaka gukora target ikintu kiba gitoya kiragabanya chance zo gufata target. Ikintu uko kiyongera birongera chance zo gufata target. Dade akunda kuvuga ngo David yabonaga kuno kintu akavuga ngo kigiki biratuma ntari bugihushe ndagikubita neza. Igihe abandi barebaga ubunini bakavuga ngo turapfuye we kiratumaze. Bamaze 40 days. Umugabo wiringira Imana asenga avuga ngo mureke njyewe ngende mbazanira igisubizo. Uyu mugabo mukure mu nzira Abafilisitiya tubagende tubahake. Kuko bari bavuze ngo babwira Isirayeli bavuga ngo bari bamaze gutsindwa inshuro zitandukanye na Isirayeli maze baritonda Goliyati amaze gufatisha neza baraza aravuga ngo muduhe umwe muri mwebwe arwane n'uwacu umwe maze utsinda turayoboka Imana ye ndanayoboka Imana ye kandi abe umuretwa we. Barabyemera kibyemera aseruka Goliyati bamara iminsi mu Kinyarwanda babyita gusuna. Sinzi ukuntu mu Gifaransa no mu Cyongereza babyita iki, kugira ubwoba ugatinya challenge cyangwa ugatinya gufacing ikintu. Mu Cyongereza twavuga ngo cyangwa mu Gifaransa defeat, being defeated. Okay, to be defeated or something. Igifaransa nta muntu waturusha Agafaransa. Matine je ndimi zirahari kabisa imuduhe kamwe bas. Okay, dukomeze. Iminsi 40 yashira bose batinye kumwegera, bose batinye kuba ruhaguruka hari useruka. Nawe Goliyati abonye David aje aramuseka, ariko Imana yari ifite umugabo wuzuje ibyiringiro muri akwiriye kutareba imbaraga z'ikibazo, akwiriye kutareba uburemere bw'ikibazo, akwiriye gutumbira imbaraga z'ukemura ibibazo. Haleluya, haleluya, amen. Akwiriye kureba imbaraga z'uwanesheje, akwiriye gutumbira imbaraga z'utuneshereza n'udutsindishiriza, akwiriye kureba imbaraga zishobora byose zisumba byose kuruta kureba imbaraga z'ikibazo afite. Icyampa Imana ikampana namwe kugira ibyiringiro bishyitse kandi bihamye muri yo. Biragatsindwa ko tujye kwikorera ibyifuzo by'abantu natwe cyangwa intercessors baba teenagers. Umuntu azaza kubwira ikibazo cy'icyamunaniye, umukomeze umuhe ibyiringiro cy'uko Imana igifite imbaraga zikiza, umuhe ingero z'iby'Imana ikiza, umuhe ubuhamya bw'iby'Imana yagukijije, umuhe ubugero by'ibyo utegereje ku Mana kandi wiringiye, maze Imana ikora imirimo. Pastor wacu Ngoga wa Nyabisindu yafunzwe bamukatira urwo gupfa maze kuburana, barajurira biranga, baza kuza kuvanwaho igihano cyo gupfa, bavana ku gihano cyo gupfa babashyira kuri burundu, maze umugabo bari bari kumwe bakatiye iyo cyo gihe igihano cyo kuba mu buzima bwose muri gereza, ibyiringiro biratakara. Akamuganiriza undi akajya amubwira ko rwose Imana izabarekura, baza gufata amasengesho, baza kuganira amubwira ibyiringiro afite, amubwira ikintu Imana yakora. Undi mugabo aramubwira ngo ikibazo nuko ibyo bintu utekereza nizo mbaraga ufite nta muntu wabyiha. Ubundi akaba uwo basenganaga ariko udafite ibyiringiro bishyitse no kwizera, Pastor Ngoga akamubwira ngo dusenge Imana izatubohora. Bafata iminsi 40 biteguye ko nirangira 40 bazafata 80, yarangira 80 bagafata 120, yarangira 120 bagafata 200. Mirongo ingahe? Mirongo bagafata 200 yuzuye. So bagendaga bazamura bongeraho.
maze bagisenga bajyana icyifuzo cyo kubwira Imana ngo Imana ibarekure uko barakijijwe none baracyitaba mu bisambo mu bicanyi mu kwigomeka n'ibindi Imana imuhumekera ko bizabarekura abwira mugenzi we ko Imana izamuboho izababohora ngo aramubwira ngo azagitendeka kubyiringira afite ngo kandi nabo nasohotse wagasigara kuko yarakatiye imyaka ya burundu ndakatiye imyaka ibaze aravuga ngo afazari yasimbuka urupangu bakamurasa agenda asimbuka kuko amusizemo aho ngaho ntabwo yakongera kugira ibyiringiro byo kuzafungurwa maze bageze ku munsi wa 38 Imana ibagirira neza barafungurwa kubera ibyiringiro yari yarigiye muri prison avamo asoza amashuri abona diplome ajya kuri kaminuza arubaka urugo uyu munsi ni pastori Imana yacu ikeneye ko tuyisengana kwizera rwose ko ishoboye Yesu umugabo aramwegera amubwira ngo niba ubishoboye unkirize umwana aramubwira ngo ugize ngo niba mbishoboye byose bishokira abizi uwizeye maze umugabo aramubwira ngo ndizeye nkiza kutizera nanjye Imana nkize kutizera nawe Imana igukize kutizera Haleluya. Amen. Nanditse ngo uburyo bwo gusenga tubuhabwa n'umwuka wera kandi dukwiriye kuba twizeye ubyo uwo duhamagara cyangwa se uwo twambaza aha ni Abaroma 8:24 twari tumaze kuyisoma ariko reka dusomere umurongo wa 26 kuko niwo twari dusigaje gusoma yes 26 aravuga ngo uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga ariko umwuka ubwe niwo udusabira aniha iminiho itavugwa amen bibiliya twereka yuko tudafite ubushobozi tudafite imbaraga zihagije zo gusenga dukeneye ubuntu hano byimitipriye sorry dukwiriye gusenga n'ubufasha bw'umwuka wera kuko umwuka wera ari we udufasha cyangwa se udusabira aniha iminiho itavugwa muri twebwe iyo tujya gusenga dukwiriye kugenda twumva ko dufite icyifuzo ariko ntabwo tuzi uko tugiza ku Mana dufite icyifuzo ntabwo tuzi uko turi bucyadresse cyo kuzi icyo Bibiliya ishaka ni uko tubwira Imana umutima wacu ariko twemera cyane ko mwuka wera dufasha gusenga uko bikwiriye niyo mpamvu nujya gusenga ukishingiza mwuka wera uzumva wabonye uburyo usuka imbere y'Imana icya kabiri ukumva uruhuwe umutima no kuba wageze imbere y'Imana kuko umwuka wera nutunihira niho itavugwa amasengesho aza afite uruvange rudasobanutse mwuka wera akagenda arobanuramo amasengesho y'ukuri akagenda nayasobanura ku buryo Imana yumva neza icyo twashaka kwibwira kuko Imana ntabwo yumva imvugo y'abantu Imana yumva imvugo yayo nubwo izi ndimi nyinshi zose zizi ariko Imana yumva imvugo yayo langaje Imana yumva ni langaje yayo ntabwo wafata langaje ya computer ngo uyihe imashini yindi ngo iyumve computer ifite langaje ikoresha cyangwa se ikoreramo ikindi indi device ifite langaje ikoreramo uko bitandukanye niko utaharangaje ikintu kimwe ngo uyihe ikindi natwe niko langaje ya kamere isanzwe tubasha kuyihereza Imana Imana yumva langaje imwe y'umutima yumva langaje imwe y'umwuka yumva langaje imwe y'ijambo ryayo haleluya amen so rero iyo translation iyo interpretation iyo ko guhindurwa bikorwa n'iki iyo transformateur iyo ibyo bikorwa na mwuka wera niwe utunihira iminiho nyayo tutabasha twebwe gusobanura ikindi mu gusenga mu mwuka cyangwa se mu gusengera reka tunabivuge biri open na kandi utabifite abisaba imana gusenga mu ndimi
zitamenyekana ariko tuba dusenga mu mwuka nubwo dusenga amasengesho n'amagambo asanzwe nayo bibiliya yemera ariko umwuka niwe uyinterpreta iyo dusenga mu mwuka bituma dusenga ibyifuzo exactly nk'uko mwuka wera ari kubitanga cya kabiri bituma dusengera ibyifuzo byinshi cya gatatu bituma dusenga amasengesho navuga ngo umwanzi cyangwa se isi yindi itabasha kukontrola hari story numvise umugabo yagiye gusenga amara 2 hours arimo arasenga asenga mu ndimi zitamenyekana amaze gusenga imana amubwira ngo asengeye ibihumbi 70 by'imiryango mu isi 70,000 families not person not people families mu mwisi buri muryango na buri muntu mu muryango amusengeye ku kintu akeneye gusengerwaho kandi ibyo bintu yabisengeye mu masaha abiri murumva ibyo bintu ushobora kubasha kubisenga nubwo baguha imyaka 70,000 families harimo familie zifite abantu 100 harimo familie zifite abantu hafi n'igihumbi kuko family ishobora kuba ifite abantu benshi nabo ubwabo bataziranye gusengera abo bantu ugasengera buri muntu wese n'icyifuzo cye cyangwa n'ibyifuzo bye mu masaha abiri izo ni imbaraga zo gusengera mu mwuka kuko umwuka wera aniha iminiho itavugwa muri twebwe haleluya amen amen yesu ashimwe cyane amen mwamwumva ishyaka ryo gusenga dusengesha umwuka cyangwa dusengera tuyoborwa n'umwuka mu masengesho yego yego so ubwo nari ngiye kuri ku cyanyuma rero ari ngiye gusoza avuga ngo musengeshe umwuka iteka aba Efeso 6:18 avuga ngo musengeshe umwuka iteka aha ni entre parenthese bitari byo tumenyere cyangwa se bitari by'akamenyero kacu dusenge twemera kuyoborwa n'umwuka ngo mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga ubwo twagiye kuri side ya intercessors ngo kandi kubw'ibyo mutagira aho ngaho ngo muve mu bintu murangare gusenga uyu munsi ejo wigire mu zindi gahunda urangare ngo mugumye kuba maso rwose mugumye rwose kuba maso ngo kandi musabera abera bose amen Bibiliya yavuga ngo dusengeshe umwuka iteka ibyifuzo byose dufite byo gusengera dusengeshe umwuka tuyoborwe n'umwuka wera tuyoborwe n'umwuka w'Imana tuyoborwe n'umwuka ushobora kumenya ibiri inyuma y'ibyo twebwe turebesha amaso dusenge mu ndimi mbese umwuka dufata icyemezo twebwe cyo kwitandukanya no gusengesha ibitekerezo kuruta uko twakwemera kuyoborwa n'umwuka w'amasengesho twikomitinge gusenga amagambo yumvikane ko dusenge dusenga no mu mwuka kandi utarabihabwa cyo kuvuga mu ndimi nshya ari byo twakwita gusengera mu mwuka asabe rwose ubuntu bw'Imana bumutembeho ndetse ngo bamwe babeshwe no kurambikwa ibiganza azegere mami yegere dadi yegere pastor amubwira ati I need your prayer ndashaka kundambika ibiganza ahabwa nanjye ubwo buntu bwo gusenga mu ndimi zitamenyekana ngo dusengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga ngo kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso ku mpamvu y'amasengesho dukomeze tube maso ngo maze dusabire abera bose iri jambo rero ngo musabire abera bose rirasobanura ko ugomba kuba umwinginzi ni umuntu ugomba kuba asengera ibyifuzo nubwo ibyo birimo ariko asengera n'ibyifuzo birenze we abera bose ubwo nuvuga ngo ni itorero ni ukuvuga ngo umuntu w'Imana akwiye kubaho mu byifuzo yikoreye harimo n'iby'ubwoko bw'Imana cyangwa se n'iby'itorero ry'Imana asabira abera bose asabira itorero ry'Imana asabira abagaragu b'Imana asabira abakozi b'Imana asabira bene se mu nzu y'Imana abasabira ku Mana kavuga ngo mana nubwo utavuga kanaka kanaka gendera itorero
uha abantu kuruka imitwaro, uha abantu gukira, uha abantu gusubizwa nawe, uha abantu kukubona, ubaha imbaraga zo gukomeza, ubahishurire ineza yawe, ubagenderere, utsuka ububyutse. Icyo ni ikintu cyitwa gusabira abera. Niko ushobora kuvuga ngo Mana, tubana na benshi, bamwe baracyafite addiction yibi, abandi baracyafite addiction yibi, dutabare, dusure, tugenderere, dukoremo umurimo, uvugane natwe. Umuntu wumva hari ibintu atarasobanukirwa za wenda kubera ababyeyi, mugenderere. Muri twe bwaracyarimo copinage, dusure, udukize, udufashe, uduhe imbaraga. Muri twe bwaracyarimo gukunda movies, turakeneye kudutabara. Benshi baracyabireba, baracyareba amaseri ama ari romantic cyangwa se izo seri za romance zitwanduza zidusiga umwanda. Bamwe baracyareba amafilime mabi porno n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Dufashe abandi baracyaintroducinga cyangwa se baracyatestinga drugs, dutabare. Benshi mbese ukareba ibyifuzo bikuzengurutse, surtout nkamwe muri teenagers, abantu baba bari gufacinga bari no gustruggleinga na byinshi, ugasaba Imana ngo ibafashe, ibatandukanye n'iyo struggle y'icyo kintu kikugoye cyangwa se icyo kintu kigutandukanya n'Imana. Ugasengera, ugasengera na bera bose. Haleluya. Amen. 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 Musengera ababyeyi banyu n'ababagenzi banyu, musengera itorero musengeramo n'ababigisha, musengera igihugu murimo. Twakoze igihugu cyuzuye ikintu cy'ubwoko, gutandukanya ubwoko, abantu batumvikana, abantu bamwe bafite abandi inyamaswa bite, bamwe babita abandi bita abandi, abantu batuzuye ibindi bitandukanye nk'ibyo ngibyo. Tugeze igihe twandira ibitekerezo, tugasengera igihugu, tugasengera mindset zipfuye. Abajene benshi bari gukura bashaka kwigana isi z'Abanyamerika n'ibindi, yaba kwambara, yaba kwitwara, yaba lifestyle, yaba enjoyment, ukuntu zimeze n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ariko twasaba Imana ngo itabare, itabare igihugu, itabare teenagers. Aba teenagers benshi barimo kuba introduced ku kintu cyitwa ibiyobyabwenge. LGBTQ irimo gufata benshi mu bajene, barimo kubiviva nk'ikintu cya kiri fan, nk'ikintu cyerekana umuntu wamenye ibigezweho, barabishyigikiye abandi babibamo. We have to pray for them. Tugomba kubikorera, tugasabira abera bose yego, ariko tugatakambira n'igihugu. Uwo ni intercessor. Imana itugirire neza kandi idushoboze. Yesu abaha umugisha. Ikibazo kimwe cyangwa bibiri kongeye kujya kwigisha Masoro. So Yesu abagirire neza. God bless you. God bless you too. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, amen. Urakoze cyane Papa Mutabazi. You really blessed us. Aduhesheje umugisha cyane. Niba hari ibibazo dufite, nk'uko yabivuze kimwe cyangwa bibiri, we can ask. Undi akadusabira umugisha kugira ngo agiye gukomeza akazi k'Imana. Any question? Intercessors? President Efeva, hari ikibazo gihari? Hallelujah. Amen. God bless you. We've been blessed. Nitwa Emiliene. Ndashaka kubaza kuba okay, umuntu wese ubaye mu intercessor, kuko njya nkunda kubona ahantu henshi bavuga ko nyine muri gifts za Holy Spirit, za Holy Spirit atari okay, azi ntabwo umuntu ashobora kugera zose. Okay, nyine umuntu wenda zigenda zivaringa bitewe n'umuhamagaro Imana ishaka kuguha cyangwa icyo Imana ishaka gukora. So mpora nibaza. Okay, baratinsubije but still mva numva nyine ntarabyumva neza. Kuvuga mu ndimi, it's a gift umuntu wese ashobora kugira, cyangwa it's to specific people wenda bitewe n'umuhamagaro Imana ishaka kuguha, cyangwa everyone can really receive everyone that gift. Everyone have agomba kuba baptized in the spirit.
to be baptized harimo kuvuga mu ndimi nshya no kwakira impano z'umwuka wera. So impano ziba dispatched mu buryo butandukanye bitewe no kumwuka wera tugeneye kuzibona. Bibiliya ikatubwira ko hari n'izo twakwifuza tukanasaba, ikatubwira na condition. Ariko impano y'indimi abo yagendereye bose nta n'umwe avuyeho, ubwo urwo ni impano y'ururimi rushya barayakiriye. Nicyo bakiriye nk'impano y'umwuka wera nta kuvangurwa, nk'uko twakiriye mu kare nk'ikimenyetso nta n'umwe ugisize iyo mpano yo kuvuga mu ndimi nshya twese twarayigabanye. Ndetse aho bagiye gusura ubwoko bw'Imana bagasanga batarahabwa iyo mpano, bose barabasengeye basendezwa umwuka wera bavuga mu ndimi nshya bose nta n'umwe uvuyemo. Baba bari batijwe amazi, barizeye Yesu Kristo ngo babarambikaho ibiganza. Niyo mpamvu birya kavuga ngo bamwe babeshejwe no kurambikaho iyo mpano bahejejwe no kurambikwaho ibiganza. Ntabwo ari impano y'umurimo, ni impano y'ubuzima bw'umukristo. Yes, ndabona. Yes, please, Emilienne. Hari ikindi kibazo, ese umuntu ashobora kuvuga mu ndimi atarakizwa? Kuri abantu bakizwa nyuma, bamara gukizwa nyuma kandi baravugaga mu ndimi, ese ibyo ngibyo byasobanuka gute? Byarabaye bihoraho, ashobora kuba ari ibintu ubwonko bwafashe bwanamenyereye. Ikindi mu bintu by'impano, ibintu by'impano dushobora kuzandura kubera presence cyangwa se kubera area turimo. Sawuli ntabwo ari umuhanuzi, ariko yanduye ubuhanuzi temporary, arahanura anitwara nk'umuntu warengewe, ariko ntabwo byari biri muri we, byari ibintu avamo bikagenda. So kuvuga mu ndimi abantu basuwe babaye presence birashoboka, ariko ntabwo ari ikintu yahorana nacyo, kuko mu bintu biza nka revetement nko gusenderezwa birimo. Ikintu umuntu udakijwe atashobora kubona ni kashe,